kuko ndabizi neza ko bibabaza umutima kumara iminsi umpamagara ntiwibirizwe bwira Yesu uzajya wibuka kwigita amahoro no mu mudendezo nongeye kubaha ikaze cyane mwe mudukurikiye aho muri hirya no hino banje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ni Jackie Fram muri kumwe nkuko bisanzwe uyu munsi rero ni umunsi mu misi yose Imana turemeyemo ngo tuyinezererwemo twongeye kugirirwa ubuntu bwo kuba tugiye mu mwuka w'abazima nibyo gushimira cyane Imana kandi na mwese mbasuhuza Imana mwijeje komeze barinde kandi baho umugisha nkwibutsa ko wakora subscribe nawe wayikoze nkwibutsa ko wakomeza kudukurikira kandi nkushimira cyane rero ntabatindiye uyu munsi wa none mfite umutumirwa hano nkuko mumenyereye musanzwe mubona ari abantu bakuru ariko nabana burya abana hari impano baba bafite zitandukanye rero tugomba kubashyigikira tukabafasha kugira ngo dukomeze tubatere ingabo mu bitugu reka rero nakire umutumirwa wanjye w'uyu munsi atangira twibwiye tuguhaye ikaze cyane mu studio zacu ongera ijwi unaramutse abantu badukurikiye murakoze Mutoni Ange Michael umeze neza ufite imyaka ingahe Ange 16 uriga biga mu kangahe biga mu kabiri secondaire okay uyu munsi rirumvishije wifuza gusura Shilo TV yego okay ntago ari wenyine nkuko mubibona rero hari n'umucuranzi wiwe nawe twamuye ikaze agatangira twibwira si n'ubwa mbere mubonye reka nawe tumwakire ya porne twongeye kuguha ikaze muri studio zacu ari umucuranzi wa Ange rero nari nkubwiye ngo waricaye mbese wumva ko wifuza kugera kuri Shilo TV Shilo TV usanzwe uyikurikira waruyizi aya ntabwo nariyizi none si wayimenye gute nayimenye kubera umushuti wanjye atuma wifuza ko nawe wahagera rero Ange nkuko twagutumiye angaho ufite impano yo kuririmba niba ntibeshye hari indi mpano ufite wenda nkaba ntayizi ngewe nta niyo gusetsa ufite nta niyo kubyina ubwo abantu rero bafite amafilime ubwo umukinnyi hano yabonetse rero Ange usengera hehe muri ADEPR hehe Kacyiru tuguhaye ikaze rero mu studio zacu rero waje ahangaha nk'umuhanzi ku giti cyawe waba waratangiye ryari kuririmba umwana so ufite imyaka ingahe ubwo ngubwo yiri muto ya nyine najyanaga na musaza wanjye gusenga utangira kubikunda gutyo ntangira kubikunda gutyo ku rusengero sukora uhe murimo mu rusengero aho usengera ku rusengero nawe uri umuririmbyi ukabuta naririmba none ni mufite amarokorari y'abana turafite ariko ngiye bafite ubwoba ufite ubwabwo iki kugenda nyine mu bintu urumva nitinya kaho none se ubuko none hano imbere yacu hari abantu benshi bari kudukurikira urumva ntabwo ubu ngubu ufite ntabwo bwawe aje reka rero tugoye akanya utaramira abantu badukurikiye ubwo ibindi turaza gukomezanya ni karibu cyane n'indirimbo ebyiri bateguye kukwandikira ndagira ngo nkwite isezerano twagiranye igihe dutangira uru rugendo iyo ugeze ahakomeye turi kumwe wagirana hakoroheye ukibagirwa yuko
turi kumwe none kangwi parize esuza gwisi maraka mugi uzabu tegereje isezera uko ndabizi ko biba mutima mamagara niwikirizwe ira esu zajya wibuka twigita amahoro no mu mudendezo nisura nidukunda uzajya wibuka ko ineza ari kurinda Suza kisi imbaraga Mugi uzabu tegereje isezerano Kuko ndabizi neza Kubiba basu mutima Kumari mitu mamagara niwikirizwe Gira esu zaja wibuka Kwigita mahoro Ari kurinda Gira Esu zajya wibuka Kwigita amahoro No mu mudendezo Mu matake no mu marira Uzajya wibuka ko Ineza Ari kurinda Tema wanjura kwiseye Sesera Umwami Yesu Imbaraga z'umusaraba Yose yayakomeye Nshejeho imbaraga z'umusaraba Mwami ndategereje gusingira icyo wabwiye Kenshi nakumvise umutima wanjye urakwizeye
ati wanjye urakwiza, wanjye urakwizeye, umutima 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 wanjye urakwizeye. Wow, mbese numvaga wakomeza. Numvaga wakomeza. Ah, Ange, sinzi impamvu ugira ubwoba. Kuki witinya? Kubera iki? Barumva nabishobora. Ariko urazi ko ari Satani ugutera ubwoba, si byo? Impano urabizi ko ifite? Urabizi? Urabizi ko uzi kuririmba? Ntago navuga ko mbizi. Ariko nkurikije kuno abo tuba turi kumwe ku ishuri, wababwira ngo uzakora indirimbo urabishoboye. Barumva nyine. Okay. Izi ndirimbo se uturirimbiye ni izabaye bahanzi? Ko ni indirimbo ebyiri zitandukanye. Imwe ni iya Israel Mbonyi. Yego. Indi ni iya Jado Sinzi. Okay, tuhereye aho ngaho, ni uwuhe muhanzi ukunda muri gospel ufata nka role model wawe? Ni uwuhe muhanzi mu bahanzi bose benshi bahari? Kari benshi se nkunda ariko yes. Role model wanjye mbo mbona Aline Gahongayire. Aline Gahongayire, uramukunda? Uragira amahirwe se yo guhura nawe? Oya. Wumva se uhuye nawe byagiye, mbese ujya ubyifuza, ukumva hari icyo wifuza kuba wamubwira umunsi muramutse muhuye? Ndabikunda, ahubwo numva nshaka guhura nawe. Ndanamukunda cyane. Okay, iyo message rero turaza kugufasha kuyimukugerezaho, nawe kandi nzi ko azabyishimira ko ari nawe akunda abantu benshi. Kandi noneho abana hamwe mufite impano, uretse namwe n'abandi bagiye bafite impano batandukanye, nzi ko ari najya abasha gusapotinga abantu bameze gutyo. Ni nk'iriya jambo se wamubwira uyu mwanya? Jambo namubwira, nkunda ibikorwa akora byo gufasha, ndamukunda, nkunda n'indirimbo ze. Ok, message yari Gahongayire, ubwo tayari iratambutse. Ange, rero watubwiye ko utamaze igihe kinini uririmba, hari indirimbo se zawe waba warabashije kuba wakwandika cyangwa kuba wakora? Ufite indirimbo zingahe? Indirimbo eshatu zawe ku giti cyawe wihimbiye cyangwa barakwandikiye uraririmba? Wagiye muri studio? Ntabwo urajya muri studio. Hiduduha akapera k'indirimbo yawe rero. Nta kibazo, ariko waturirimbira twumva indirimbo yawe. Ese ni iki cyaguteye guhinduka, wirengagije igihango twari dufitanye, wari waranyemeje kunkunda, none bebe kunsize? Baby please igaruka, kuko nsigi umubabaro, iyo menya kwaruku bizamera, sinari kwirirwa nirusha undakundana. Mbese uri kumbera mushya ahantu hose. Nese iyo ndirimbo yanditse ryari? Ndambwiye ko ari yawe mu wa gatandatu primaire. Watangiye kwandika indirimbo muri primaire? Muri primaire mu wa gatandatu. Izindi nazo niwe waziyandikiye? Nese kuki utajya muri studio, Ange? Sinakubwiye ko nitinya. Wabonye ubushobozi bwo ufite uburyo wajya muri studio ariko uratinya? Oya, nta nubwo mfite. Wumva se ubonye wajya muri studio? Yego. Okay. Watubwiye ko mbese ukora muri STL ni gospel cyangwa ni secular? Ni gospel. Zose mbese hose ujyayo? Muri secular se ni uwuhe muntu ukunda wumva, nkuko watubwiye muri gospel ukunda, muri secular ni uwuhe muntu ukunda wenda wifuza guhura nawe? Ariel Wiggs. Ok, Ariel nawe uramukunda?
ni nk'icyo bamubwira rero nawe kugira ngo tuzagutambukirize message. Ndabikiza mubwira ndamukunda, nkunda ukuntu ari sharp nyine. Nkunda n'indirimbo. Nkunda no kuririmba kimwe. Ok, aho ngo reka tujye tunaguha ikaze uturirimbe akaririmbo carrière. Ni hagaziho nirindaga kumwereka yuko hari cyo bintwaye. Oh no no, ariko numvaga umutima wanjye wenda gutakara. Sinjye wabonye uva mu maso, sinjye wabonye gutandukana. Nicyo yita mahitamo, naramuretse aragenda. Aha, burya iyo ukunda umuntu koko uranamumira. Ndayihari waramumize neza neza. Ndi kwikanga mvuga nawe ugashaka ko ari nayo twatumiye. Batwiye gukunda ni gahongayire. Nake karimbo kiwe akantu gato uturire imbereho. Sakubitse ibanga ryanjye wowe mwami, wowe ni wanyumvira ubusa. Nzakubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe ni wavamo na rimwe. Nzakubwira ibanga ryanjye wowe mwami, wowe ni wanyumvira ubusa. Nzakubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe ni mbamo na rimwe. Nujya urambirwa kunyumva, amatwi yawe urayiteguye. Nzakubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, wowe ni wanyumvira ubusa. Ange, turi kugana ku musozo, nifuzaga kukubaza ese ni hehe ubusha gushira imbaraga cyane kuko nyega kutazakora gospel ngo ukore na sekere cyangwa ni kubishaka, ariko hari ahantu umva ushize imbaraga cyane uvuga ati uko biri kose nge ndashaka gukora nkazasohora album yanjye y'indirimbo izi n'izi. Ni hehe? Ni muri gospel. Ni muri gospel, ariko ikora na sekere ku ruhande bitewe n'ukuntu twaje. Ntabwo rero naguca intege nakubwira ni ko haje kandi ukomeze. Ufite ababyeyi? Yego. Bamaze kubona impano yawe babyakiriye gute? Mama ntabwo yabyakiriye cyane, ariko papa niwe ubyakiriye. Bose murasengana? Yego. Ya rero nakubwira ni ko haje, ukomereza kandi ntukitinye, sibyo? Ufite impano, ujye wegera abantu batandukanye, umuntu umva wifuza kuba wagira ikintu mukuraho umwegere, umubwire ati ndifuza kufasha iki n'iki. Ndakeka ko abahanzi bacu aho bari hirya no hino ntabwo bakwanga kugira ikintu bagufasha, sibyo? Wowe gusa ntukitinye, ibyo no muri korali ku rusengero utangire ugishe n'abandi bana kuririmba, sibyo? Niki rero twasoza ubwira abantu badukurikiye ndetse n'itorero ryawe muri rusange? Ikintu nababwira, ndabakunda, bamfashe banshigikire. Ikintu nabwira itorero ryanjye, yego ntavuga se itorero ryanjye natorero ngira mbarizwamo ariko nyine muri ADEPR njyayo ngasenga nkatanga abandi no muri Shilo wazi ugasenga hose njyayo mbese ahantu hose uriyo. Aje turagushimiye cyane. Ubwo hagize abantu bifuza kuguha ubufasha ukoresha ayahe ma social media? Nkoresha Instagram. Okay, kuri Instagram witwa nde? Nitwa Be Like Ange Michael. Kibabwira uko ukuntu babyandika bisubiremo ngo Be Like Michael. Nabyo wambonaho bagufollowinge tu. Yego. Facebook. Facebook nkoresha Ange Michael. Ange Michael. Ntabwo uragira YouTube? Ariko vuba nayo izaza. Ok, turagushimiye cyane Ange. N'ubutaha numva wifuza ko aricyo Shilo TV yagufasha, turahari ku bwawe. Murakoze.
ndabashimiye cyane mwe mudukurikiye aho muherere ryano hino uyu mwana koko mwabibonye afite impano ese ntacyo wakumva washobora kuba wamufasha ushobora kumufasha kajya muri studio ushobora kumufasha kwa muhina amazi gye zitandukanye ndetse n'amasengesho so rero ndabashimiye cyane mwe mudukurikiye nkushimira nanone wakoze subscribe ndabubaha cyane kandi ndabakunda nawe utarabikora nkibutsa ko wayikora ubundi ibiganiro byose tujya tubana ndabashimiye rwose mbikuye ku mutima ni Jackie Flower imana mwijuru baho umugisha.